Reka nkomeze kubifuriza kugira ibihe byiza cyane, mwebwe mudukurikira ku mutwe. Turabakunda cyane, muri inshuti nziza rero z'akadasohoka. Nk'uko mwagiye mubibona nyine, tugenda tubipostinga bigiye bitandukanye. Turi kumwe n'abakinnyi hano ba filime rwose, harimo Director Enoch. Reka rero nkomeze kubaha ikaze mwebwe mudukurikira. Rero nkakwibutsa ko wajya ko ari aba bakina filime, ugakora subscribe kuri. Duhere kuri Director Enoch kugira ngo abanze abibwire, anababwire icyo ashinzwe muri iyo filime bise Urugamba Rwanjye, ariko ni urugamba rwabo, ntabwo ari urwanjye, ni urugamba rwabo. Yes, ni urugamba. Nitwa Director Enoch nk'uko babivuze, ni njye wanditse nkanadirectinga iyi filime. Muri make nyine, filime Urugamba Rwanjye nanjye ntabwo ari urwanjye. Ni mu Rwanda. Nyirabwo muzamubona, gusa nyine ntimuzacikwe. Ni filime izajya isohokera kuri YouTube channel yacu yitwa Uret Media. Kandi iyi filime, episode ya mbere izasohoka tariki 15, hazaba ari kuwa gatatu, 15 z'ukwezi kwa 10 uyu mwaka 2025. Hazaba ari kuwa gatatu, ntimuzacikwe rero. Okay, Enoch ni director. Turi kumwe n'undi musore wifashe neza, watangiye twibwira nawe. Nk'uko bababwiye, amazina ni Rendo nkoresha nyine muri filime. So iyi filime rero, Urugamba Rwanjye, nk'uko babivuze nyine, ntabwo ari urugamba rw'umuntu umwe. Yego yitwa Urugamba Rwanjye, ariko abantu bagiye batandukanye bazaba bafitemo urugamba. So rero, ariko ikintu igamije ni ukwerekana yuko icyiza nyine kuri finale gitsinda ikibi. So rero tuzi nk'uko bari babwiye, itariki zo kuyibaha ni izo ngizo. So nibashishikariza abantu bagende kuri YouTube channel Irete Media bakore subscribe. Ni nawe ni umwe mu ba characters cyangwa mu bakinnyi ba filime. Mutoni nawe wadusuhuza, gasuhuza. Murakoze. Amazina yanjye ni Mutoni Emerite, ariko n'ubundi nkoresha Mutoni kubera ko izina ryanjye ni ryiza, ndanarikunda, niyo mpamvu nashatse kurikoresha. Rero abadukurikiye, nagira ngo mbabwire ko nanjye nzagaragara muri iyi filime Urugamba Rwanjye. Ushobora kuba ari urugamba rwanjye ngewe uri kubivuga, cyangwa se ari urw'undi muntu utabashije kugera ahangaha. Buri wese nyine afitemo urwe rugamba. Rero twabatera amatsiko kuri iyo tariki no kuri uwo munsi, ntimuzabure. N'isaha turaje tuyibabwire, nayo ntabwo izahinduka. Ubwo rero abari bugire amatsiko yo kumenya ngo ntikireyo barebe. Murakoze. Turi kumwe na Rey. Amazina yanjye yitwa Uwimpuhwe Leya, nkaba nzagaragara muri ino filime. Filime nyine ni nziza, ndayibashishikarije. Muzajye kuri YouTube channel yacu yitwa Unit Media murebe. Urwacu. Urugamba rwanyu. Iyo filime, nka director, tugize Imana turahuye nka director, mu minota 2 yituganirize, uyitubwire icyo ishingiyeho cyangwa ingingo nyamukuru yayo ni iy'iyo filime. Yes, nk'uko mugenzi wanjye Renose yari yabivuze, ubundi ni filime ishingiye ku kwerekana uburyo icyiza gitsinda ikibi. Rimwe na rimwe ibintu binakuye muri iyi filime ni ibintu duhura nabyo muri ubu buzima. Kuko tuzasangamo abantu bagera ahantu heza bakibagirwa aho bavuye. Hari abandi nyine birengagiza abavandimwe babo, dore ko ako kantu kareze. Umuntu yagenda yamara kugafata akagenda akibagirwa nyine inshuti ye, akibagirwa nyine ahantu yavuye, akibagirwa abavandimwe be nyine, agahita yumva yuko iyi filime ijya kwandikwa twashingiye nyine ku bintu tubona hano hanze, ntabwo ari ibindi bintu birenze. Ushobora no kuzasanga ahubwo hari inkuru z'abantu benshi twagiye tuvuga. Nk'uko yitwa Urugamba Rwanjye, ntabwo ari urugamba rw'umuntu umwe, ahubwo aba characters byibura batanu muri iyo filime, buri muntu azaba afite urugamba rwe ahanganye narwo. Rero urugamba umuntu ahanganye narwo, hari urugamba rw'urushako, kubura urubyaro, kubura ababyeyi, ugasanga abantu ni imfubyi. Ibyo byose bikubiye muri iyi filime, ahubwo ntibazayicika. Ni urugamba. Ni urugamba. Uburyo ibi bibazo byose biba biri muri iyi si, ibyo twagerageje kuvugaho, twagerageje nyine kwerekana uburyo abantu babirwana n'uburyo waba yahuye nabyo, uwo ari we wese yakwitwara mu gihe yaba ahuye n'ibyo bibazo. Yego. Gatoya. Ndabaza Rene. Reno. Rene, ndabizi neza ko nawe uri umukinnyi, ariko muba muri hafi, mwese muhuza ibitekerezo. Iri zina ryo kwitwa iyi filime yanyu, kuryita ngo Urugamba Rwanyu Rwanjye, mwaryizeho gute? Yego. Rino zina tujya kuryigaho nyine twashingiye ku buryo filime iteye, tureba mu buri nguni nyine, tureba tuti tureba uburyo nyine filime iteye, tusanga nyine akenshi na kenshi uzasanga abantu bari kurwana urugamba muri ubu buzima, kandi ntabwo ari ukuvuga ngo ni muri iyo filime gusa. Niyo mpamvu twayizanye kugira ngo yigishe abantu. Muri ubu buzima usanga nyine abantu bahanganye n'ibibazo bigiye bitandukanye. Bimwe muri ibyo bibazo rero uzaboneramo n'uburyo ushobora kubikemura muri iyo filime, kuko nyine izajya kugeza ku musozo umaze kubona ibibazo byanjye ni ibi ngibi. Rimwe na rimwe hari n'abo tuzajya dukora ku mutima, ugasanga ni nk'aho ari ibibazo byabo turi kuvuga byonyine. Mutoni, iyo ya role Iriya role njya nyigerageza. Iriya role njya nyigerageza, utuntu tw'amahane dukeya ariko si cyane, n'ibintu by'agasuzuguro hafi aho. Njya mbibasha nyine mu gukina ariko. Ni agasuzuguro mu buzima busanzwe. Natwe abaje mu busanzwe gukina. Ntabwo nsuzugura, ntabwo nagusuzugura kubera ko nanjye nanga agasuzuguro mu buzima busanzwe. Ariko hariya nyine ndabikora ku buryo wenda umuntu utanze ashobora kuvuga ati uriya muntu no mu buzima busanzwe rwose ashobora kuba agira agasuzuguro. Ni henshi nyine nagiye ngaragara nk'umuntu ugira agasuzuguro, ariko mu buzima busanzwe ntabwo agira agasuzuguro. Ntabwo ari agasuzuguro. Aya. Ni inyigisho uba uri gutanga. Ni inyigisho njye mba ndi gutanga. Ntabwo ariko bimeze. Leya nawe ari aho twamubonye bamusuka amazi. Niko Leya, kugusuka amazi nkawe ni iki kuba bagusutse amazi? Yatangaga ubuhe butumwa? Ni ubuhe butumwa watangaga? Nyine ubutumwa burimo ni uko nyine ubundi hariya nyine nari ndi kwa mukuru wanjye. Rero ubutumwa bwari burimo nyine ni uko bakuru bacu nyine abenshi batwirengagiza nyine, kuko nyine bageze wenda babonye amafaranga nyine bakatwibagirwa. Ubutumwa burimo nyine nabo bazaburebe, ntabwo ari ngombwa ngo buvuge. We uri kwa mukuru wawe agira ute? Arakwirengagiza. Okay. Tukiri kuri Leya, nkawe hari igihe abakobwa cyangwa abakobwa hari igihe bavuga ati uriya muntu yatangiye kuba gutya na gutya, yishoye muri ibi ngibi. Nk'abakobwa bagenzi bawe, ni iki wababwira ko filime ari akazi nk'akandi, cyangwa bitaba bivuze ko ugiye kuba ikirara? Abenshi bafite iyo myumvire. Ni ngiki wagorora ukababwira ko filime ari nk'ubuhanzi nk'ubundi? Icyo nababwira cyo nyine, ubwo wenda tubareke impamvu babivuga ari uko wenda batabikunda, ariko nkanjye nyine ndabikunda, mba mbona nyine ari akazi nk'akandi. Kandi ikindi abo bavuga n'ibyo ngibyo nyine ntabwo bashoboye muri bo. Njyewe nuko nyine nshoboye, ndabizi ko nyine ari akazi nk'akandi. Gusa icyo nababwira nyine cyo ni akazi nk'akandi nyine, nta birenze, nta bintu birenze nyine biba birimo. Gusa ni byiza nyine tumenyana n'abantu, nicyo nababwira nyine. Mutoni, nk'abo bavuga ati uriya mukobwa nimba iwanyu ngo atari nko mu mujyi, bati dore wa mukobwa wacu abaye iki, abaye iki, nkawe n'iki wabahamirizwa bavuga ati filime ni nk'ibindi byose, n'abandi babashishikariza ko bayikina? Njyewe ku ruhande rwanjye mu rugo ababyeyi banjye barabizi ko mbikora kandi bajya banabireba. Ni ukuvuga ngo episode isohoka bayibonye kubera ko bakoze subscribe, ariko kubera ko batambutsa kubikora kandi bakaba banazi ko mbikora ntibambwire ngo bireke. Rero undi muntu wese waza ari kunca intege ntabwo byakunda. Icyo yaba avuze cyose atari umubyeyi wanjye mu buzima, icyo ata ikise yaba ari igiki, sinzi uwo ari we waza nyine abivuza. Gusa nyine ababona ko harimo abavuga ko nyine gukina filime. filime umuntu aba yishyuye mu ngeso mbi, wenda nk'uburaya, ariko wenda icyo nababwira ni uko ibyo baba bari gukeka atari byo. Bajye banibuka ko uko tuba dushootinga, wenda turi kuri set, inyuma haba hari abantu bari kuri kamera. Bajye babyibuka wenda. Bajye bakibuka ko kubera ko ntabwo dutereka kamera ngo yirecordinge cyangwa ngo yikoreshe. Bajye bibuka ko n'inyuma ya kamera basi haba hari umuntu uri kuyikoresha, cyangwa se no ku ruhande haba hari abantu. Aba ari abantu. Rero ni benshi nyine babitekereza ko nyine ari ibintu bibi, ariko icyo nababwira ni akazi nk'akandi, kandi ndanabikunda cyane. Ngira n'amahirwe nyine ababyeyi banjye ntibabyanga. Ubwo rero undi muntu wese uzagerageza kubinyangisha rwose we ndamwihanganishije, ntabwo byakunda. Muri urwo ruganda watangiye rwo gukina sinema cyangwa filime, ni iki cyakugoye cyangwa kinakugora muri iyi minsi uri gutangira ukina? Ngitangira njye nabigiyemo mbikunze, ariko ikintu cyangoraga, ikintu cyangoraga njyewe tugeze kuri set, wenda turimo gutangira, ni ukubona kamera. Ariko ubu ngubu wenda n'abacantege barazaga, ariko njye sinabitagaho. Ariko kuri ubu ngubu, bitewe n'aho twavuye n'aho tugeze ubu ngubu, nsigaye mbona nta kindi kintu cyaza ngo kidukange cyangwa ngo kintere ubwoba, kuko wenda ntabwo ari 100%, ariko bikeya twasabaga Imana, bikeya cyane bitewe n'ubushobozi dufite, wenda tubasha kubibona. Abacantege bo ntabwo babura, ariko nta mwanya nabahereza. Reka tugaruke kwa Rene. Rene, ndagira ngo ngubaze, imbaraga z'ibyo mukora muzikura ahagana he? Imbaraga? So reka mubwire, bwana director w'umucyo, buriya ikintu cyose iyo ugifitemo ubushake, wumva nyine ushoboye pe, uragikora kandi birakunda, kandi imbaraga zose ziba ari zose. Rero bino bintu kuba nyine tubikora, ukambaza ngo imbaraga tuzikura he? Imbaraga zo nyine n'igihe tutari turaba monetization turi gutangira, kuko buriya bimwe mu bintu byagize umuntu uri gutangira ni monetization. Ni monetization. So rero ntabwo waba warashyizemo imbaraga nyine utaraba monetization ngo numara kuyiba nyine ngo imbaraga zibure. So nyine twashyizemo imbaraga hashingiwe ku cyizere nyine gikomeye twagiye duterwa na director wacu Enoch. Gake gake nyine dushyiramo imbaraga, natwe turavuga tuti turashoboye. Ese nimba abakinnyi nka ba Killaman, abakinnyi bakomeye muri sinema, barabibashije bakabigeraho, ntituri abantu nkabo? So icyo kintu twagitekerejeho, turavuga tuti natwe tugomba gushyiramo imbaraga, nabo batangiye nkatwe. Tugenda dushyiramo imbaraga rero kugeza aho nizera ntashidikanya ko n'abafana bacu babona yuko imivu igenda izamuka gake gake. Nagira ngo nongere kubaze, ni gute abakinnyi mugirana ubumwe? Ni gute mugirana ubumwe? Ese ntujya ubona ari abacitse intege cyane? Cyangwa mbwira imbaraga nyine. Nanone cyakubaza, ubumwe mubukura hagana he kugira ngo mwese muhurize ku kintu kimwe? Abacika intege ntibabura. Ariko muri uko gucika intege nyine hari ababa bashoboye nyine bo bakabasha gushyiramo imbaraga. Kimwe mu bintu rero gituma ubumwe nyine bwacu bukomeza gukora tugakorana, turumvikana. Yes, murumvikana. Hagendewe ku byemezo dufata, tubanza kumvikana na team ko ibyemezo tubifata nyine twumvikanye na team. So nyine turumvikana, umuntu waba afite imbogamizi akayitubwira nyine tukayikemura mu buryo bumwe cyangwa ubundi. So nyine ntekereza ko dukorana mu buryo bwose bushoboka kugira ngo twumvikane. Yego, nta kintu nyine tujya twemera yuko cyica umubano wacu nk'abakinnyi nyine dukorana. Yego. Enoke, nkawe director, ni iki gihe kikugora muri kudirectinga filime? Kudirectinga filime, umuntu wese wumva ko byoroshye namwifuriza kubikora akumva aho byoroshye, kubera ko kudirectinga filime ni ikintu gikomeye cyane. Abantu bose baba bari aho ngaho baba bari bukore ibintu babwiye. Yego, n'ibitekerezo bindi byo ku mpande bigenda bizamo, ariko nyine abantu bose bari aho ngaho ni wowe bafite mu biganza, ni wowe ugomba kumenya ngo filime izagenda gutya, barashyiramo kano kantu, baragenda gutya, ibyo byose kandi ukabijyanisha no gukontorora abantu muri kumwe. Rero kudirectinga filime ntabwo ari director urenze, ariko ku giti cyanjye ndarenze, nubwo hari abo ntarenze. Ariko kudirectinga filime nyine, mu gihe maze mbikora imyaka 2 yenda kuzura, amafilime yose dukora. Nyadirectinga nyine nabonye uko ugenda uzamuka nyine muri level, niko ibintu bigenda bikorohera, kuko hari ubundi bumenyi uba ugenda wungukiramo. Muri abo bakinnyi muri kumwe, ninde ujya ugugora cyane? Aba ngaha turi kumwe. Ninde utajya ufata? Ninde utajya ufata? Ni Reyani Mutoni cyangwa Oya. ni Abakinnyi bose ni ibinyose, ahubwo gusanga ari nkanjye wigora. Aba ngaba rwose ni intyoza, ntabwo bangora cyane, ariko nyine hari abakinnyi uba usanga bagenda bangora. Rimwe na rimwe uba usanga abakinnyi bangora, ugasanga nyine nta gihe kinini baramaramo. Abandi nyine atari uko nyine byabananira, ahubwo ari uko batarabimenya. Natwe tuba twaratangiye tutabizi, ariko nyine muri bano aba ngaba turi kumwe ntambarenganyije. Ahubwo muzabibona uburyo batagorana muri iyi filime. Hari icyo twita icyatwa igikuru cyangwa abakinnyi. Filime ishingiye kuri bande? Yes. Filime ishingiye ku bantu bagera muri batanu. Umuntu wa mbere ni uwitwa Nita. Uwa kabiri ni uwitwa Mariko. Uwa gatatu ni Leya. Noneho umuntu wa kane akaba uwitwa Chance. Naho uwa gatanu ni uwitwa Emma. Abo Emma. nibo bantu filime ishingiyeho. Yego. Okay, abo bahema wowe ntitwabashe kubabona. Yego, ntabwo twaba. Ariko muri filime barimo. Tuzabona. Muzabona cyane ahubwo kuturusha. Tuzabona. Turabibikiye muri filime nyine, muzababona. Yego. Okay, akandi gace tugezeho, ese abakinnyi muri nyuma ya filime? Yego. Turahera kuri Rene. Nyuma ya filime uri mu nzu ki, Rene? Nyuma ya filime? Nyuma ya filime nyine ndi umuntu usanzwe utuje. Nkura nyine kuva nkiri mutoya nakundaga gukina football. So nyine nkumva nyine mbishyizemo imbaraga cyane, ndetse nkumva ndashaka kuzaba umukinnyi ukomeye. Nyuma yaho rero naje kujya gukina, baramvuna. Barakuvuna. Noneho bamvunnye, iyo mvune nayirwaye amezi ageze muri 5. Ndavuga nti ibi bintu bishobora kuba atari ibyanjye, kujya gukina nkavunika amezi nk'atanu yose, nkarangiza amezi 5 mvunitse, ni ibintu mba ntashobora. Muri urwo rugendo rero mpita mpura na directeur Enoch. Yari amaze umwaka muri sinema. Uri umuhanzi. Nibyo urimo ni ubuhanzi ukomeje, agize utabona indirimbo twari tuyumva muri background y'induza ya filime. Nibyo birakunda. Okay. Reka tujye kuri Leya. Leya, mu buzima busanzwe nyuma ya filime ubuzima bwawe buba bwubatse gute? Nyine urebye ubuzima bwanjye ntabwo bushimishije. Navuga atishimye Ko ugaseka wowe. Hari nyine byinshi nyine kuva nyine ntabwo nigeze niga nyine, nize nyine primaire, ntabwo nigeze niga secondaire. Rero mba numva nyine bidashimishije. Tugiye kugusubizayo ku ishuri rero, sibyo? Tugiye kugira ngo kugusubiza yishime. Kugira ngo yishime. Okay. Reka tujye kuri Mutoni inyuma. Mutoni, wowe nyuma ya sinema ubuzima bumeze gute? Life is nice kabisa. Njye nyuma ya sinema, ngerageza, nyuma ya sinema ndi umunyeshuri, ndacyiga. Nanabatumira, Imana nibikunda muri uyu mwaka ndi busohoreze kaminuza. Ubwo mbaye mbatumiye hakiri kare, mutazavuga ngo nabatumiye. Graduation. Ubundi nkaba ndi n'umuhinzi muri rusange. Enoke, nyuma ya sinema wowe nakudirectinga, ubuzima bwawe bwubatse gute? Ubuzima bwanjye, ndi umunyeshuri muri kaminuza ya RUTAM. Ubu buriya ndi umurezi. Uri umurezi. Niga uburezi. Ewe, yiga uburezi. Yes, niga imibare na mudasobwa. Okay, na mudasobwa. Yego, ariko iyo nari ku ishuri, iyo nari ku ishuri njyewe nta kindi kintu mba ndi gukora, mba ndi muri filime. Uba uri muri filime. Nshobora kuba ntagiye muri shoot, ariko mba neditinga cyangwa se nandika izindi cyangwa se ari ibindi bintu noroganiza. Njye ubundi ubuzima bwanjye bushingiye ku ishuri na filime. Ndakeka ko nindangiza n'ishuri ubwo buzashingira kuri filime gusa. Ariko hari n'izindi mpano mfite. Oya. Izo mfite ndazizi, izo nzi ubwo nizo ngiye kubabwira. Mfite impano yo kuririmba. Nk'uko nandika amafilime, nzi no kwandika indirimbo buriya ku rwego rwo hejuru, ababizi barabizi. Ndabasuhuje ahantu bazi ko nako twaririmbanye. Mwaririmbanye. Yes. Okay, niyo mpamvu nanjye nabatumiye kugira ngo tuvugane nk'abahanzi. Hari ibibazo ngiye kuzajya mbaza buri muntu abisubize mu masegonda. Sibyo? Ah. Tugiye gutangira. Ndagira ngo mbaze Rene, ukunda kurya iki? Kurya. Twakomeje, twageze kwa Enoke, bakunda kurya Ubugari. Ubugari. Kurya ubugari. Ukunda kurya ubugari nawe? Yego. Muto, ukunda kurya iki? Inyama. Inyama. Areye, ukunda kurya iki? Agafiriti. Reya, niki kigushimisha? Ikintu kinshimisha, iyo twagiye gukina filime mfitemo role nyinshi nyine, nzi ko ntari bwicare nyine, nzi ko nyine akazi kanjye ari uko gukina nyine, nta kindi kintu ndi bugire. Biranshimisha. Ari papa na mama, ninde ukunda? Mama. Okay. Reka nkubaze Rene, ari papa na mama wawe, ninde ukunda? Sha, ni mama pe. Kuko mama nyine no mu buzima busanzwe ubundi mama amba hafi cyane. Ese Muto, ni icyo warakoze uri mutoya wakibuka kuri ubu ngubu ukumva ufite isoni? Ikintu nakoze ndi mutoya, bigeze kuntuma amavuta ya yandi yandi atukura, amamesa. Bigeze kuntuma amamesa, ageze mu nzira mbona asa neza byatari nayo. Urayarya niko. Enoke, reka tukubaze. Yego. Nk'ubu ngubu kuva ku myaka ufite ukiri muto kugeza aho ngaho, filime y'ubuzima bwawe wakemera ko wayirebana n'ababyeyi bawe Ubuzima bakayiprojecta? bwanjye? Oya, reka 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 reka, ntabwo nabyemera. Kubera iki? Oya, ntabwo nabyemera. Ko utabyemera? Eh? Ko utabyemera? Kubera iki ntabyemera? Ubuzima bwanjye ntabwo ari ubwo kwereka abantu bose, harimo n'ababyeyi. Oya. Kubera amabi wakoze? Keretse ndamutse mbeshye. Ntabwo ari amabi. Ariko ndi bweditinga aho twayirebana. Niko Rene, wigeze gukunda umuntu aguca amazi, yego? Njyewe? Yego. Byambayeho rimwe, byambayeho cyane. Si no kunca amazi gusa, ahubwo aransuzuguye. Okay. Muzi igihe mwatangiriye filime, muzayisoza ryari cyangwa muzabivamo ryari? Reya, uzabivamo ryari bya filime? Napfuye. Okay. Murumva ko turimo tuganira n'abakinnyi bakina muri filime bita Urugamba rwawe. Urugamba rwabo. Aba bose murabona ko banyuzamo bakanatera urwenya bagaseka, kuko ni sinema barimo, niyo guseka, niyo urwenya, niyo gushimisha. Mo pfa kuba uhumeka, pfa kuba ugenda bigashoboka, sibyo Reya? Hari abenshi baba barangije amashuri ariko bafite ikibazo mu mutwe, badatekereza, cyangwa ushobora kujya muri filime gutyo ntibashobore kuyikina. Hari abandi ushobora kujya gusanga mu bitaro bamanitse amaguru, ariko twebwe turagira ute? Turagenda, sibyo? Niyo mpamvu rero nimba twemera gusenga, nanze kubaza nimba musenga, nabizi muri abapagani, nimba twemera ko dusenga, twizera ko Imana igira ute? Ibaho. Kuko filime mukora ni ubuhanzi bw'imivugire n'amashusho, sibyo? Mwebwe ibyo muvuga n'ibyo mukora byose biragendana, sibyo? Niyo mpamvu rero twababwira ati courage. Mu ijambo ritoya ritoya, aricyo mugiye kubwira abafana banyu, abafana bacu rero bagize ute? Bihangire. Mu by'ukuri ngiye mbabwira gutya, aba basore cyangwa aba bakobwa baravunika, baravunika, babyuka mu gitondo, bajya hehe? Kuri set gushootinga, bakigomwa n'inzara yose n'inyota, sibyo? Yego, kuko urwego bariho ntibarabona ubushobozi bwo kuba batwara amakarito y'amazi cyangwa n'ibiki n'ibiki, namwe murabizi. Ariko ushobora kubafasha uku kwezi kukarangira bagenda no mu modoka ari gushootinga. Bisaba iki? Kunda ibyo bakora. Juliet Media, jyaho ukore subscribe, urebe ibyo bakora, ubongere views, ku buryo ki nawe bajya bagushimira. Nimba bavuze ati bafana bacu turabakunda, mu by'ukuri ko Imana basharinga, nturebe ikiganiro cyawe wigaye, ntabwo uri umufana rwose. Ndagira ngo ubwize ukuri, ndagira ngo mbikubwire mbivuye inyuma, basupportinge, ukore subscribe, ukore share, na ndetse n'ibyo bakora ugira ute? Ubikunde, sibyo? Urabona ko sibye ko ari aba baje, ariko harimo abamama batwara, baheka abana bakajya kuri shoot. Urumva ko ni akazi biyemeje kandi gakomeye. Nta kindi bagusaba rero, kugira ngo ujye kureba ibyo hanze, banza uhere ku by'iwanyu, ukunde filime Urugamba Rwanjye. Izindi filime zose ndazikwibagije, kunda Urugamba. Iyo ngiyo. Kandi mu Rugamba Rwanjye nanjye ndi hafi. Ntago Urugamba. Urugamba Rwanjye, urumva. Ariko reka tuhere kuri Rene, nawe ugira icyo wabwira aba, kugira ngo dusoze, tugenda dusoza, ugira icyo wabwira abafanizi bacu. Icyo nabwira abafana, ubundi no muri Bibiliya birimo ngo mu bibaho byose tujye duhora dushima. Turashimira abafana babanye natwe aho tugeze nyine. Ariko utarabana natwe ntabwo tumushimiye. Turashimira abafana babanye natwe aho tuvuye n'aho tugeze. Yes, kugira ngo nawe ujye mu mubare wabo bashimirwa rero, share, comment, like. Ubundi mudahari natwe ntitwaba tuhari, kandi nimwe dukorera. Abafana bacu nimwe dukorera kugira ngo ibyo twebwe twumva yuko dufite tubibasangize kugira ngo namwe mwige. So, mudukunde natwe ntabwo tuzigera tubatenguha. Ikindi, turabakunda cyane. Yego. Twajya kuri Director Enoch. Njyewe ikintu nabwira abantu badukurikiye, muri ab'agaciro cyane, ko buriya abantu uko dukurikira cyane, buriya uretse n'uko urishima, ariko natwe uba dukoreye ibintu. Buriya ukanda subscribe, ukareba videwo zacu, ugakora ibintu byose bisabwa, uba utuguriye imodoka, uduhaye amafaranga, utwubakiye amazu, utugaburiye. Ewana, turabakunda cyane. Gusa ikindi nababwira ni uko iyi filime Urugamba Rwanjye ikuyemo inyigisho nyinshi. Ndabararitse rwose, ntimuzacikwe. Mbisubiremo, ni tariki 15 z'ukwezi kwa 10 uyu mwaka wa 2025, hazaba ari kuwa gatatu, ni saa 7 kuri YouTube channel yacu yitwa Ureti Media. Muzahabe rero. Ikindi ndashimira team dukorana ndetse n'abandi bose badufashije mu gutegura iyi filime. Ndabashimira cyane uruhare rwabo bagize. Ndabizi bari buze kubibona. Ndetse nta kindi narenzaho, ibyo birahagije. Murakoze cyane. Mutoni, n'icyo babwira abafanizi bacu banyu? Ikintu nabwira abadukurikira ndetse banadukunda, babanje kubabwira ko tubakunda cyane, kandi ko imbaraga nyinshi ari izabo, bagomba kudushyigikira kugira ngo natwe tugere aho tugera, kuko turamutse tugeze ahantu tugera, natwe hari bamwe twabasha kuzamura tukabafasha. Yego, abadufashije bose ntabwo twabageraho, ariko byibuze abatureba, abadukurikira ndetse n'abatubonyeho bwa mbere, nabo ndabashishikariza gukora subscribe kuri channel ya Uret Media. No ku Mucyo TV ariko. No, nari nkikomeje. Ahubwo. Nari nkikomeje. Ubwo rero nagira ngo mbashimire, turabakunda cyane, kandi nanabashishikariza kureba filime yacu Urugamba Rwanjye. Zaba ari nziza cyane. Ngire ngo mwagize amatsiko. Abagize amatsiko, ubwo ngubwo turi buze kubabona, ndizera ko bari buze kubyandika muri comment. Turabakunda cyane rero, mukomeze mudukurikire kandi munadushyigikire. Murakoze. Leya, nawe n'icyo wabwira abafanizi bawe? Turabakunda cyane nyine, bagumye badushyigikire, natwe nyine tuzashyiramo imbaraga nyinshi nyine kugira ngo bakomeze.